tubaye ikazi uyu munsi reka tuganire ku buhamya bukomeye kuri Elena Harmon benshi bazi nka Ellen G. White. Mu gitabo cyitwa Enjoy It page ya 99 handitse yuko Ellen G. White ari umwe mu bantu bakeya babaye intangiriro y'ubugorozi bw'ibyamagara mazima bwatangiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hagati mu kinyejana cya 19. Uyu mugore yari yarize amashuri makeya cyane ariko nubwo atize yanditse inyandiko zigeza mu mapaje byibura arenga 100,000 byose nyinshi muri zo kandi zirimo amasomo y'ubuzima ndetse n'imirire mizima kandi na n'uyu munsi ziracyacapwa zigasohoka mu ndimi nyinshi cyane. Kugira ngo umusanzu w'uyu mudamu tumve neza nk'umu 1863 uyu mwaka hari hazwi amakuru makeya cyane ku byerekeranye n'uko imirire ishobora kurinda indwara zitandukanye kandi urebye kiriya gihe ntabwo abantu bari bakamenye uko urugimbu ndetse n'amavuta aremereye bishobora gutera indwara z'umutima. Ubwo mu ndwara z'umutima harimo nko gukombagatana kw'imitsi y'umutima ndetse no kurwara umutima ubwawo. Ibi ngibi muri kiriya gihe abantu bari bafite amakuru makeya ku buryo bishobora guterwa n'urugimbu ndetse n'amavuta aremereye. Mu gihe ubumenyi kuri iyo ngingo bwari bukeya cyane, Ellen G. White we yajyaga agira abantu inama y'uko bakwiriye kwibanda ku biribwa byo mu butaka, ubwo ni imboga, ni imbuto, ni ibinyampeke, akababwira ko aribyo bakwiye kwibandaho bitewe n'uko bidakungahaye ku mavuta menshi ndetse bikaba nta rugimbu bigira. Ibi kandi byagiye bimenyekana hashize igihe kirekire ko burya koko urugimbu ndetse n'amavuta aremereye y'amatungo byangiza umutima. Muri iriya myaka kandi yajyaga abwira abantu gukoresha erayo mu cyimbo cyo gukoresha amavuta ayanga yasanzwe y'inka ndetse ko abantu bakwiye gukoresha amata n'amagi bikeya. Gusa kubera igihe yari arimo kandi akaba nta bushakashatsi bwari guhamya ibyo ngibyo bwari buhari, yagiye yemerwa na bakeya. Ibi byatumye bakeya cyane aribo bemera inama ze n'ibyo yajyaga avuga. Icyakoze haje gushira imyaka myinshi hanyuma habaho kwiyongera cyane kw'indwara zibasira umutima mu bihugu cyane cyane byamaze gutera imbere. Baza gukora igenzura bashakashake abahanga birumvikana baba bagomba guterana ibyuma bikifashishwa, baza gusanga yuko burya imirire ikungahaye mu bikomoka ku nyamaswa ari byo byazamuye urugero rw'indwara z'umutima. Ibi rero Elena White we yari yaramaze kubivuga hashize imyaka myinshi. Mu gihe cye kandi mu rwego rwo kwirinda kanseri yajyaga abwira abantu ko bakwiriye kugabanya inyama bakazisimbuza imboga, imbuto ndetse n'ibinyampeke. Ku buryo nko mu 1905 yari yaravuze yuko nuts cyangwa se bya bintu bisa n'ubunyobwa nka walnuts ndetse na amande bikwiriye kuribwa bigasimbuzwa inyama. Urumva ko ni inama nziza yari yaramaze we gutanga. Niwe muntu wa mbere wavuze yuko itabi ryica kandi rigatera kanseri nta mudogiteri icyo gihe wari waramaze kubigaragaza. We ubwe yanamaganye gukoresha imiti kenshi ahubwo kereka byabaye ngombwa ndetse anabuza abantu gukoresha inzoga. Ibyo rero byose byaje kugaragara nk'amahirwe ndetse n'ibyiza ku bantu babishyira mu bikorwa n'abashaka ubuzima bwiza bose. Mu nkuru y'ibyabaye kuri Madamu White kandi nanone atwereka yuko burya mbere y'igihe yakundaga inyama cyane ni mbere yuko amenya yuko burya ubuzima bukomoka mu butaka kandi bikomoka mu butaka bitunganyijwe neza bishobora kudufasha kugira ubuzima bwiza. Rero yakundaga inyama ariko aza kumenya yuko ibyiza byinshi bishobora gukomoka mu bikomoka mu butaka. Kuko yazirarikiraga yatumiwe ku meza kenshi ariko akasanga ibyo kurya byateguwe bitarimo inyama nk'amabwiriza mashyashya. Ubwe umubiri we wajyaga umusaba inyama ariko mu rwego rwo kwirinda iryo pfa ryazo akifata akikora ku meza atanariye kugira ngo byibura aze kugaruka ku meza afite apeti y'ibindi byo kurya bitarimo inyama nk'uko we yari yarazimenyereye mbere. Atubwira yuko yaje gufata ibiganza bye noneho akabishyira ku gifu cye akakibwira aya magambo avuga ngo ushobora gutegereza kugeza ubwo ubasha kurya umutsima. Ubwo yari agihaye gasopo ni nko kwibwira guha umubiri gahunda.
tubwo wanze ibi byo kurya rero tegereza mpaka igihe uzabishoborera hanyuma guhera icyo gihe ngo ntibyatinze rena wahitishimira ibyo kurya byoroheje bitarimo inyama kandi ku mpamvu z'uko yahinduye ibyo kurya bye ubuzima bwe bwaguwe neza muri ako kanya kandi ugereranyije n'igihe yabayeho yagize ubuzima bwiza. Izo ni ingamba we yifatiye mu rwego rwo guhindura akamenyero ke kari gasanzwe. Hari andi magambo yandikiye uwo yise C, yaramwandikiye ngo mbabajwe no kumenya ko mushiki wacu C atamerewe neza, ntabundi bufasha namugiraho inama kuri iyo nkorora ye kirenze umutobe w'inturusu ndetse n'ubuki. Mu kirahure cy'ubuki shyiramo ibitonyanga bike by'umutobe w'inturusu ubwo ni nk'akayiko gatoya, ubivange neza maze igihe cyose inkorora ije ujye unywaho. Iyo ni inama yatanze ku byerekeranye n'indwara z'ubuhumekero. Nagiye ngira ibibazo bikomeye ku mihogo ariko igihe cyose nakoreshaga iyi mvange mpitanyira mu buryo bwihuse. Ubwo ni uburyo we yivuragamo inkorora, nkoresha uwo mutobe inshuro nke gusa maze inkorora igakira. Nukoresha uyu muti uzihindukira umuganga, nugerageza ubwa mbere ntukire uzongere ugerageze. Urumva ko izi nama ari nziza cyane. Imvange rero y'ubuki ariko irimo amavuta y'inturusu, abayazi bo bazi ko avura neza indwara z'ubuhumekero, ni imvange nziza itunganya ubuhumekero cyane cyane igihe cyo kuyikoresha akaba ari igihe cya nimugoroba. Imvange y'ubuki ikirahure, ubwo ni ikirahure cy'ubuki n'akayiko k'amavuta y'inturusu, hanyuma bikavangwa neza ukajya ufataho ibiyiko bibiri by'iyo mvange, ni bwa buki bwinshi wavanze n'aya mavuta y'inturusu, ukajya ufataho ibiyiko bibiri kuri iyo mvange ukavanga mu mazi y'akazuyaze ahagije, warangiza ariko ugakamuriramo indimu ukanywa mu gitondo ubyutse kare kare. Ibi byongera gufasha indwara zitandukanye harimo nk'indwara za asima ndetse n'ubuhumekero muri rusange. Ariko niba ari asima ushobora kubikoresha mu gihe kingana n'amezi atatu, ariko ku zindi ndwara z'ubuhumekero uyu muti ugaragaza insinzi vuba cyane ku buryo zikira bidatwaye igihe kirekire. Burya rero iyi nzira yo gukoresha ibimera ndetse n'ibikomoka mu butaka igaragara nk'iyageza abantu ku nsinzi, ku buryo abatangiye gukoresha uburyo bugiye butandukanye bwo kuvanga imitobe, gukora amaji, kuvanga imbuto mu buryo ubu cyangwa buriya, gukoresha imboga, amasalade agiye atandukanye, kuvanga ibinyampeke, gukora imimero yabyo, kumenya guteka n'imvange zikwiriye, ibiryo bya kumanywa, ibiryo by'umugoroba, ibyo byose ni ubumenyi busabwa kwigwa kandi byagaragaye nk'ibyatanga umusaruro ku buzima bwacu, ku buryo ababigerageje benshi bagiye babona ibisubizo byiza ku miryango, kandi abataratangira namwe mukamukwiye gutangira uyu munsi. Imana ibarinde, mugire ubuzima.